Nakubwira ko umukristo cyangwa umukozi w'Imana, for that, kubw'iyo mpamvu, umupasitori, umubishopu, umuki, akenshi tubabona nk'abantu batajya bagira ibibazo, ahubwo tubabona nk'abantu twebwe dukwiye kugenda dushira Bahorana ibibazo ibisubizo. byacu. Noneho uyu muntu kandi, ahubwo aho naje gusobanukirirwa, naje no kumenya ko ari we muntu uba ukeneye n'ubufasha kurenza abantu bose, kubera ko ntakeneye kwifasha wenyine, ahubwo afite abandi bintu bihumbi n'ibihumbi bamutegereje, bose baza bamusukaho bya bintu, ya mitwaro, abarwaye, abapfushije, abananiwe mu mago, abafite ibi, abafite biriya. Aba bantu dukwiye kubabwira cyangwa kubereka ko nabo burya bakeneye ubufasha mu bijyanye n'ubuzima bwabo bwo mu mutwe cyangwa mu mitekerereze. Kiri icyo ubabwira. Abapasiteri? Yego, abakozi b'Imana muri rusange, bariya.